Serge, umukinnyi wa Gasenyi uhamagazwa mbere mu Mavubi, mbere na mbere ukimara kumva ko uhamagawe mu Mavubi makuru, wabyakiriye ute, wiyumvise ute? Ni iby'agaciro gakomeye, mpamagarwa bwa mbere byaranunguye, ariko kuko just n'ubundi nifuzaga guhamagarwa mu ikipe y'Amavubi kandi narabiharaniraga, so nifuzaga ko ari icyo gihe cyo kugira ngo nerekane icyo nshoboye natanga ku Mavubi. Waraje hanyuma benshi bari basanzwe bamenyereye, wowe wabonye ute groupe, wayakiriye ute, iyo yakwakiriye gute? Groupe muri rusange n'ubundi n'abakinnyi dusanzwe tumenyeranye, ntabwo byanguye, banyakiriye neza, bambereye abana beza, bari kumfasha mbega kwiyakira mu bandi neza, narisanze. Ninde wakwakiriye bwa mbere? Arsene, Clement, Hanyuma yaratangiye ngira ngo tugeze ku myitozo nk'uwa kabiri cyangwa uwa gatatu, kugeza ubu ngubu imyitozo urayibona ute? Ni irihe tandukaniro ushobora kubona hagati y'imyitozo y'ikipe y'igihugu n'iyo muri club? Itandukaniro rirahari kandi rinini, ariko ndi kuyizamo nayo, mbese ntabwo biri grave cyane, ntabwo biri gukomera cyane, ariko ntacyo bitwaye urebye nabyo. Ubutumwa ushobora guha abanyarwanda cyane cyane muri rusange n'abakunzi b'Amavubi by'umwihariko? Ubutumwa naha abanyarwanda ni uko baba hafi y'ikipe yabo, bagasapotinga ikipe y'igihugu yabo, kuko iba ifite byinshi byo kubereka, ndumva.